Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Liquor store. Ni Kuruyenzi. Yes, reka ngusuze kandi nkwifuriza ibihe byiza wowe ukurikiye Isimbi TV niba bitameze neza ngukomeza nkubwira nti ihangane ku isi niko bigenda uyu munsi umuntu ameze neza jo bikivanga ndi kumwe narusatira ni nkubito rwa gitinywa inkubito y'imanza itagera urucyusa rugina bavuga imbaraga umusorosobetse ubutwari maboko ya rugangazi rutanya mpunzi rwa mirindi shoza migo ya rudahinyuka isohoye mu rugero rw'amakombe hanyuma ndi kumwe nanone na kabwiza barati vuga ikivuga ariko itwa rwamwiza ngamwiza barati kwamwiza barati banutse ku bisenge itugu ndabitugize imyambi ndasitwa natwe kumwe ndabatani twa cyana barati kabisa urumva yatigishije ibitugu kandi urumva ngani yatigishije ibitugu bibuno biratigita oya yatigishije ibitugu bibuno biratigita imyambi arayisukira yategishije ibi ibyo nari imbereye ni kumwe na biju nizera ko rupa tukiri telefone hasi ufilime biju neza cyangwa se tuzana ni seti hari uburyo ubundi wa filime biju neza biju afite umwihariko cyangwa oya da urabona nta kibazo inkweto zo wayambaye inkweto nziza biju ni ibisanzwe urabona ko hari hakurya yitwa biju benshi mu muzi muri filime yitwa bamenya filime benshi bakunda filime y'umusore witwa Ramazani filime y'umusore wahaye inka uyu mugabo yamuhaye Ramazani yahaye shebuja inka oya nako oya shebuja yaguhaye yitwa biju mwari mumaze igihe mutamubona aba yagize atya akajya gushaka amafaranga ubundi agakina siko bimeze se ariko ucuruza indabo oya arya ni ibiki wacuruzaga byane ni imyaka imbuto n'amagi nibyo rero aba yagiyemo gucuruza nyine ibintu bitandukanye kugira ngo mvuge ikintu hari ibindi z'incuruza yavuze ko bagiye gucuruza ibintu ngo bitandukanye none se hari ibintu z'ibidatandukanye oya hari ibintu z'ibidatandukanye imineke ibaye wari amaja ibitandukanye waba ari umuneke umwe urumva kandi bijibo ni umukobwa uzi gushakisha gushabika no kuhigira ahantu hose hashoboka hanyuma uyu nguyu yitwa Makuta Mahindu Samusure na yayandi yose yavuze Kalisa Buterwa Kalisa Butera nta makiriro mujya bwami wa mirenge wa Muhimano baturuka mu nzu y'abazigawa urumuzi
muzigaba turazigaba nari mvuze kuzibaga kubera yuko ibushye niko bajya babivuga bajya gutanga mu rugero ngo kunda ngo kuzibaga yewe twebwe ibyo bavuga ngo abashi bakunda inyama none yo bujya kumva baravuze ngo abasinga bakunda inyama bose nabashe ariko urazikunda yewe ni ibiryo nk'ibindi byose ariko twebwe umwihariko wacu nuko tutazifata nk'ibintu bikazi n'izindi nk'aramazani yaguhaye utayi ako kuko mugari nkuzi nta mugabo bigeze guha inka gahita yi agaca kuri bushi nizere kutaje kuri bushi oya nk'aramazani yampaye ahubwo turenda kugira gukura ubwatsi nzakurira ubwatsi rimwe na niyo sendere yampaye yo sendere yampaye maze kubyara kabiri ramazani irahaka urumva ko bamaze kungira umutunzi nanjye ejo nejo burinza batangiye kugira ibyo ngiye ramazani yoreye inka hano ngo nari umworozi ramazani ngo nta yoreye inka cyane inkoko yoreye imodoka umuntu woreye inka ni gutatange umuntu woreye inkoko ni gutatange oya gutanga inka hari igihe uyitanga kubera ko ugiye gushimira umuntu ukaba wajya kuyigura kandi koko umuntu utarareba ibintu Gihozo na Makuruta bakoze yakanda kuri aka kantu kari aha hasi hano munsi ya biju nyine munsi kande munsi ya biju hano hasi kabisa aho mwicaye mwembi cyakora byari uburyohe wowe na Gihozo mwasubiye mu buriri cyangwa ni ngo mwagiye ese wabibonye wowe nabibonye wabibonye numero te nabona wumvishe bukwirukankamo oya Makuruta ni filime pe ye nanjye numiwe rero biriya bintu dukorera mu buriri Makuruta yandika bikwereka iki niga burya umuntu uwo ari we ntajya kure umwanditsi burya ntago ajya ajya kure yandika ibintu akunda buri bintu yandika ngiye yarambwiye ati gihereka ndibamenya ukuntu yagiye ashakisha n'iki byose turiya tunabavuga nk'ukuntu yaduhaye yatubwiye ngo ihene none ejo bundi cyagiye ari kumwe na Isimbi none ikinyoma yarakinyometse neza kirafata ngo reba kuva aha ngo rusatira ngo gana ngo Rwanda mure ngo zahehe uri ku ihene ngo ku ihene imwe yarananirwaga ngo bakamuha indi hene bakagenda bakamuha indi uyimuhaye akamuha supagiti biju umeze neza se imeze neza urasa neza ndashaka ko Robert urimo uramureba ndimo ndamureba ndashaka ko gufilima neza umwe niba arimo aragukora neza cyakora biju hari ahantu hari telefone urayibona koko kabisa ko kandi koko ni metadore yaguze impeta hari vitamine fite indi oya nindi oya ngo nindi oya nagarindi shamwa je ni wa undi wa mwimwambitse abwo yamuguriye indi nziza sibyo bijo ni yo ngiye nimise mbibona koko yubushize ko duherukana kera rero ko duherukana yayihubujemo oya we ni kera bamwambitse indi rero yo mise mvuga ko bayimwambitse ngo tatavuga ngo bamushyire niyo mpamvu atarwambaye ngo aragiye ese nari mbivuze noneze ko wabivuze tukoze inshuti ni yesu biju biragenda se ibi biragenda urasa neza rero nari kubwiye kuva tugihura mu gitondo biju twirirwanye eyi muri iki ubwo mwirirwanye mute twirirwanye dute hari akazi yarimo arakorera hano kuri hoteli senti famiye uri kubazanira imbuto rero nawe mbere nje gushaka isoko ariko bisa n'aho byaciyemo ntabwo byabura guca mu bantu bagabo bahari aba baba bavugizi bakomeye cyakora utera ishapu hakubeshye kimwe n'uko abantu batuye muri bya bice bya pefu ari ahantu uvuze nibyo kabisa kuri pefa ni sawa wa pascaline ni wabo wanuze kuri igo ariko uziko bose bahatuye bahavuka Nuyise ni wavuka. Niho atatera ibuye. Ngaho. Hari amashaba ya danje. Hari ahantu hari ishaba. Rya danje ariko. Kurusha Ikanombe se? Ikanombe? Mbona turabigerageza ngo turebe. Ikanombe ntabwo wagiye suza kuharira. Kandi hari umuntu. Ahandi kwa Mariya. Kwa Mukamana nako. Kwa Mukamana hafi yo kwa hafi yo kwa Magi. Abayisilamu badakunda. Reka ntabwo ariko twajyaga twebwaho. Ni hafi yo kwa Magi gusa hafi kwa Mukamana
kwa mukamana ariko se niho haba ibyo ngiye byuvuze oya ko twajyaga handi bakora uduhene tukiri dutoya hafa urumva hafi yo kwa maji muze ko mbizire zo kundi ngurube reka kuyihakana ndayikunda nte ntabwo uzi ibyo yankoreye yaguteye gute yaguteye gute usinzi narakize ariko sinakongera ni ngurube se yonyine se ni inyama muri rusange ibyeri ibishyimbo ikitwa inyama cyose umuntu cyakoze uyiharaye ni sebo sebo nushaka kunyicitse ngembuze mu kiganiro ngo ariko mani sebo sebo arabirya ibiki mvuga ko ntari kubyita ngemba mbona sebo atajya nirira akunda sebo warabibonye mu kiganiro cy'umushinga narabibonye kabisa shase we yaranyihakanye aramukuye donc bya bindi byo gukunda umuntu none se oya ni oya hanze kiganiro ngo nuko nambitswe imbere nukwijije sebo impamvu yabigenje kuriya none se kuki yaje yambaye kuriya Ni kuno yaje yambaye ariko se uki waje yambaye gutyo ehe yewe amakwe ntago yabaye ngiye kukubwira impamvu wigeze unkoresha ikiganiro mfite uyu musatsi ngiye byananteye ikibazo aha kandi uranabizi ni nayo mpamvu rero ugiye kunkoresha ikiganiro yambaye ikoti icya mbere muri mu ntiduherukana duherukanye cyane hashize igihe kinini cyane ntagera ku isimbi kora ko nari inkumbu isimbi barabahindurira n'abakurikirana isimbi navuze nti uyu munsi reka nze guhura n'abafana nambaye neza nashokoje neza kandi meze neza nk'umuntu udafite ikibazo na kimwe noneho biju rero biju urumva uyu mukobwa uyu mukobwa yambara n'ibintu bihenze buriya bucuruzi bw'imbuto burafashe mwambaye nako kirenge wenda rupata tabonye arimo arakoresha ni n'icyororo afite ibyo yashaka ku maguru no ku maboko urabona umwana w'umukobwa mwana w'umukobwa ntabwo waza kuba kuganira nawe ni ukuba umeze neza ukeye kugira ngo nawe abe muri muntu ese wumvisha ukuntu ndi guhumura muri kiganiro se birumvikana aje kubyumva aza kuryama oya nyumva neza nyumva neza oya umva umva urahumura pe mbese bine gira hino gira hino ahantu hagati niko nawe ubundi rwose nta yindi mpamvu nuko abantu bo ku isimbi bari bagukumba ariko bashaka kukwereka ko ufite ikigo gikomeye gikora filime cyane n'ubu ngubu nje mvuye kureba ibijyanye n'imisoro ko kampani yange irakomeye yo kuri bije bimaraga kampani mu bijyanye n'imisoro ariko nsanze hari murongo kandi banyandikiye nk'umufatanyabikorwa w'umushoramari wa Rwanda Revenue Rwanda Revenue ko ngomba kujya kureba niba hari uko byagenda ariko baduha nimero imwe babyumve iriya nimero baduha nk'abantu b'abafatanyabikorwa babo imwe yonyine ititabaga ntago ari byiza bashyireho izindi nimero ebyiri cyangwa eshatu bafata hari ukuntu babranca bagafata abantu benshi bakitaba yego rwose ko byajya bidufasha nkatwe kamemu kareko nabonye wananutse munda narananutse ariko usigaye ubona amafoto apostinga ndashaka nicyo kiganiro ubundi nashaka gukora ikiganiro na Bijari wenyine ambwira ukuntu kagukumbuye twabipanze ku wa gatandatu ndavuga nti nuko wambitswe impeta mba ngo hayakabize imbere ya kamera ariko hano nta kibazo hano umugabo yafu hasi aho nta kibazo nega bitangira buhoro bikagera kure ntabwo bigera kure nshaka kubona ahangaha ejo akazagira nawe birahagera hano se basi hano nk'abahinde yego yabikora nyuma ya kamera oya sana shazana yo uziko bivuze di nonese urumva rero ko ntabwo nari kubona amafoto yanditse bo ari amafoto shabije ndamukunda uko wambonye ntabwo wambonye ahagaze n'ukuntu wamubonaga mu gihe gishize n'amafoto asigaye aposting ubona nyine n'ukumeze ese ko yambonye mubwire ifoto ko yambonye uyu muntu ngo yiyongereshe gahunda zo hasi kwiyongeresha ntabwo mpamya ko ari byo ahubwo ashobora kubyibuha noneho yabyibuha akaba atabyibuha ahantu hose ariko n'amaboko arimo n'amaboko arimo pe kuko nkurikije uko nabibonye kuko nanjye maze igihe ndeba amafoto sinzi kubi cyangwa se akoresha ya mapurikasiyo kuko ukuntu nabonye amafoto ushyira kuri Instagram nibyo se
Oya ukomeze nibyo ariko hari yaho noneho ndahena ko nabonye eh ndako kuba reka nze ndebe koko hari urukundi kuntu njya mbona umeze gutyo kuntu nese mutitanze gufollowinga yaze gufollowinga bije kubera amafoto kubera iki se kugira ngo atazatakora umutwe se ndabizi cyangwa ubukwe bugapfa nahumure uyu niwe twicaranye eh niwe kabisa gutya kabisa ye nuyu uyu niwe aha hari haraho aba yambaye ikabutura cyangwa ipantaro ifata uyu niwe wese ariko wa mugano ziko aba yahenetse nana arindi usanga nono isambusa nako usanga kakundi umuntu aba yambaye akantu kamufasha ukabona eh wa mugano bani bagiye ko none se biju mu byo kurukoresha za application zongera ikibuno ubushize urabisobanuye ariko nabonye nanjye sigiye mbona nyine ugenda wiyongera umva nkubwire samusa umuntu ugweruka 2025 nukomeza ugenda simutandukanye turatandukanye cyane so aha sabe navuze ngo uyu musatsi nubwo mbere ukubonanye hari imyaka ingahe iciyemo se ahubwo hameze cyane nta kwezi kurasha ntangiye gushyira ngo ya byo musatsi biveho oya umuntu arahinduka none ikindi niki kiri kuguhindura unkurikije ashobora kuba none hari n'ukuntu umuntu abona icyo ariko biterwa niyo umuntu arya wa mugari hari igihe uhindura wono wabonaga ngihindutse B11 ukabona B12 none ifite ama proteine menshi ayo ma proteine rero harimo proteine nyinshi zo proteine rero zikagira ibice zibandaho cyane cyane ko ari naho zinjirira batabyibushye burwo ndumiwe mu masaha arabwa koresha ni gakeya ni mu ntangiriro sibyo turangize ikiganiro sibyo bikize njyewe indyo ndya nituma mpinduka mbahari n'icyo kinangaza abantu batangiye bavuga ngo ni application abambonye bati ntabwo ari application yewe ati ni binanywa nanjye nashakaga kureba aho nari narabyibuha cyane ahubwo nakuwaje wambaye ikanzu dore rero hamwe navugaga uri kuri ikingura ikingura ni kuri Instagram ya Arine nese kuri gukandaho uri majyango amaze uminga sumiga ngo ndebe aho ngaho hano aho mu cyakabiri cyakabiri cy'ifoto ubona koko ko hari ukuntu cyakabiri ubwo ni ahangaha nyine muhaga mu hagati mu cyakabiri ariko Arine atari n'urwenya warabyibushye narabyibushye nanjye ndabyo none se ibanga ryabaye irihe ni uguhinduka k'umubiri ejo bundi nabwo nshobora kubona nanutse umubiri rega hari igihe uhinduka mwagiye n'umuntu wongera kubyibaza nko muri iyi minsi ariko naje nshaka kureba kandi burya nagusuzumye reka nkajya ngenda ndeba mbona nta kibazo nkuko nanjye nabitekerezaga nk'abandi nabonaga uri kugira vuba cyane abana ibi bintu ari gushyiraho ko byihutisha urumva ariko nkurikije uko nabibonye ni ibintu biri normal mbese umubyibona urenza wowe ko vitamine yashyizemo ni twiza twarakoze na mbere umenya biju hari ryo ari wamumenye mu biti namumenye reka twamenyanye rimwe nazuza na sebu cya muri bya uyu muri yanyifati Mustafa se oya n'undi mbogo ashobora kuba mbo nibyo ni wa muntu wa wundi mbasanga kuri shuti cyangwa twatuziranye hariya uza ku ishuti ya sebu twatuziranye cyane ngo samusure ngo niwe wicishije ubwo kuri twamenyanye na sebu karabona yaguteranye sebu yarabihakanye yaravuze ngo naje navuze ngo kuri shuti naraje mbona sebu anyibyimbijeho ngo samusuri ngo ndaba samusure n'umwana muzo turaganira samusuri cyangwa ni samusuri samusure uri kumva ndabona samusure turaganira sebu yanyibyimbijeho nyine ngo yikomeje ati uzi ko navuze mwese ngo samusure mbaye mu bantu ngo bari mu bantu bica akazi ngo ngiye mba ndiseriye mu kazi oya ntabwo nari kumwirengagiza twari tuziranye sebu koko itaratangira urumva n'imbere sebu koko yatangiye 2014 ra ngira ngo twabyibuka za twari rimwe atari twe tuyarya turayarya n'ubu ushobora gushiduka ngasanga byagezeho ariko uzatinya ahantu duhemberwa kuri banki ariko murayarya muri sinema nitwe duhemberwa muri banki twenyine
utavuga ngo ni pa se uri koko family cyangwa sheke atazagira kuri sheke tusagira n'umuntu uvuga ngo ngongo bose se umwe uyo ntakina muri city mate nibyo nyine nibyo mvuga ko rero tubona bashyize mu bossi umusirimo nakinaze kandi no kwitariki ya neza n'ubu wajya kubona ukabona message raje none ikiza kandi ya mafaranga yaje buryo ngakunda abantu bayafite none se sibona bameze n'inyamafaranga kanyanga bahamugaye amazi atemba ajya mu koko ye sigaye naniyogoshesha neza n'umusatsi ni byiza bijo samusuri kwa ko afite amata mitoto na kintu kitamubera urakoze cyane none se uri popye urumva fiti toto ya fiti toto na kintu kitamubera rega ndi na cyane nakana gato ngaho eh bwana bwa 5 se umuntu abakiri muto 50 kugabanya kabiri Erega imyaka umuntu ubumbira cita uzi imyaka ni uyipangira Use nka bijo yakwihi imyaka itari yo waje ugerageza ukihiya nyayo Bijo ziko ejo ni ya anniversaire ye Avuga ngo ni bijo yambwiye 25 Oya ni 5 no Nyimbwiriye 21 Ubu se bijo aruta aruta kita burya Cita yo murusha umwaka umwe Arewe Nibyo Cita majivize Uvuga ngo bijo aruta cita Yego Kita uhuru nuko mwe numuntu mukuru. Kita uhuze. Nguyu nguyu umaji. Kita ko bukaraye. Metis. Kita imyaka mica afite. Eh. Mici. Niyi. 33. Tarani. Kita umurusha umwaka umwe. Atwa 24. Nago bishoboka. Ubwo rero ni kita ku myaka ingahe sa musu tubize. 24. Oya. Nibyo se? Cyane. Oya wiyo. Ugendana n'umwana ariko wakuze mu bitekerezo. Ariko ni kita. Ni nkuko nanjye ugendana nanjye. Eh. Nakuze mu bitekerezo. Nasabe kandi ari muto ariko kwa yakuze mu bitekerezo hacyo babitwaye. Sabe ndashaka kuzamugaragaza umunsi umwe. Sabe. Uzabigenza tese. Mu bukwe bwanjye azamuha impano kandi iyo video azayishyira ku isimbi. Impano yanjye n'umugore azaduha. Yego yego. We na madame Sabe na madame mbaye impano mu bukwe bwanjye. Ese bijo reka nibarize. Ubundi udukundira iki? Famiye yacu kuko ugiye kuzaduha kaza mu bukwe bwawe. Ikintu nkundira Sabe nagurindyarya. Nkunda kuvugisha ukuri. Nagurindyarya. Nagurindyarya. Sabe urakunda ko gavuga guri. Kuvugisha kuri Sabe. Mutoni. Arabikunda cyane. Mutoni. Wa wundi yitwa nde ukunda nawe? Za. Mu misi. Eh wa wundi Pamela. Eh Pamela nawe. Namuvuga ingirajya. Eh, irata byivugire, byivugire rata. Nyine icyo mbakundira ni icyo ngicyo wena. Kamera ndayikunda kubera ko wowe. Nago nyine uzi guca ku ruhande. Nyine nabwiye abivuga ariko. Uvugisha ukuri nyine. Nashaka kubyumva. Nago ndi iki? Nyine Sabe, uri mu makosa arabikubwira. Uri bimbwire ari ngenda. Sabe kubwiye se? Nago ingirajya wallahi. Nuko ubwo yarangije. Wa bishoje. Urumva rero ni umupamera ni umutoni. Ubwo babaye batatu. Kandi ngo aya biravugitse kabisa nk'ingaka. Urumva bigikagikata. Sabe sira gari kubona ndashaka kubyuka. Ebya tata. Ugende kugira ubwoko inkari. Iyo ndi kwandikira mutoni muri makuta. Ntago hashobora kuzamo ikintu kitarimo ngira. Kugira ngo bigikagikate. Uzaduha kado? Iyi nzabaha gift. Waduhaye avance mbere, duhaye gutaka. Oya kandi cyakwereka, ndacyakwereka abakunzi ba nkazabe, nkazabe umukwe bwanje nibwo bazabona Sabe. Kandi ngo 2021. Eh? Nta nubwo ari gukurikira Instagram y'uyu mukobwa. 2021. Reka ni 22. Ariko ese kubikwedura. 2021 ukuvuga kuvuga umwaka. Uri kuvuga ukuvuga umubare nkunda. Uya nkunda gupostinga ngo 22. Ubikigugu. Eh. Ariko nibyo da. Ushaka kuzahuriye cyo donc aho wamenye ibi. Ntabwo mibuka ni kera. Kubera hashize igihe. Hashize imyaka hari muri nka 2013. 2013. Yari mwiza gutya se. Na kabiri. Yewe. Bo yari akiri mutoya. Yewe. Ariko urumva ni imyaka yari mike. Urumva ayongereye imyaka myinshi. Myaka 8 ishize muzi. Ntabwo yagombye kungana kimwe nanjye ntabwo nangana nk'uko icyo gihe nanganaga ku imyaka ibigenda ikura kandi turya n'ubuzima buhinduka n'ubuzima buhinduka kandi none ikindi icyo gihe yari akiri isugi ngo pe wamenye gute se ko ari isugi nari imbizi samusirega rero areba ko yamenye gute ko ari isugi nziranye nari nshinzanye n'inshuti ze
zirwaga zimupima bande bane yemenya gute bijo oya lega uhari umuntu umuntu mukuru wese arewe umukoga kabona ako se nubyumva ko yari umwana arifite 10 tekereza imyaka 8 rashije ubafite 20 kiragera ufite 18 18 nagize ngo ravuga ngo tekereza ijambo rimwe ego uri kumva eh ni kera byo ni kera eh ako sabe bari kunwe umukobwa ari kintu samusa ravuze tukirengaho yamenye gute ko uri so sabe swese barabiganiraga abakobwa bagendana yake no kuganira tubyemere ko baganiraga nk'umuntu nkawe hari kunshura kubona umukobwa ukumva murava atari umukobwa ariko yarenze hanira sabe kubera hari kigira atanyuzemo yageze igihe cyo gushaka hita ashaka vavuba atanyuze mu bintu twebwe twagiye ducamo uvanga urashobora kukureba nayo itamenya kuri suki kandi samusa urarya kureba akabigukekamo samusa imyinshi arabibona akabibona niyo wabuvuye gukora ibyaha arabibona iyi cyane umuketse iki bungo umuntuza wadanje arimo igihe kandi sana hashi na igireke sindizi je niwe ubivuze ariko umunani warawufite pe mbese ntubona ko ari gukubagana uzabacunga kandi ngo aragiye oya ariko ni ngombwa ngombwa rwose none se bijo niki cyatumye ukunda samusure ukamwiyumvamo ku buryo agera hamenya ko ukunameze samusure nkunda ukunameze samusure ni atavuga nkamubona gusitiye gusa arashimye kuko samusure sindamubona yarakaye kuva twamenyana sindamubona samusure yarakaye pe niyo ndakaye ntibimara umwanya nicyo kintu ngiye mukunda ntabwo ajya arakara ariko samusa abakobwa baragukunda ni ngombwa ngombwa rwose nisubagira ngo reka nawe buriya baragukunda nuko wowe wagize imana uzi iki amahirwe wagize wahise ugira vuba vuba wahise ugira vuba uhita ukuramwo wawe biba birarangiye ariko ubundi ariko ubundi buriya yutindaho gato cyaha ubuhamya bwa Sabenzi ubuhamya bwanjye mbere yuko agira gutya akagirwa abigora ndaza kubikubwira kumbere ngabeshye umubere nyikaje kandi ntabwo namubere nyikaje gusa bise sisi ubuhamya bwanjye uzi ni ubuhe ndaza kuvuga inyuma ya kamera oya buvugire hano nta kibazo ngo noneho byose ngo bya Sabenzi ngo bije bishyize hanze none se wigeze umenya ko bije yakunze sebo mbo yakunze papa sava aramupfira ashaka kubimubwira biramunanira biri serious yabimubwije ejo bundi mu kiganiro ariko mwibaza mpamvu papa sava yaje yambaye costume nubwo bwa bupantaro bita ngo ntuze ngo ntumenere ifu buriya hari igihe wamukunze urukundo rumeze rute nabanje kumukunda nk'inshuti ageze igihe birakomera biga oya uya ibintu birya bikomera ari uko muri babiri mwese rimwe mu bikomeza ni yaga oya ni yaga nibyo nibyo ni yaga uri ngiye ngunda kukubaga kwa kuntu ngunda kugenda kwa iyo ni cyo umwanya iyo ni cyo umwanya muri nimba ndi kubanga gari haba hatandukanye n'icyaro aho ni izinto kizarine ukuntu zimeze ubona zurushye bikakwereka aho zahurira n'umurimo bikakwereka iki akuzuko nakamye warakamye urabizi cyane ariko ya ubu ngubu imitsi yamaze kukoroha ayigiye nababara iyo intoki zivuze woroshye se biba bifata ushatse kuvuga none intoki oya noneho iyo narebye katwumve ariko nawe uroroshye nurekere kurasa musa ubwo bishatse kuvuga iki niyo mpamvu abantu bo mu mujyi batandukanye n'abo mu cyaro bahinga ariko bubahwe ko niyo batuma tumera gutyo tumeze niyo batuma tubinaha ifu cyawe gikomeza kuko oya nkamererwa neza yo bohereje nk'utuboga tuvuye za Musanze za dukarote tuvuye za tuvuge za Nyarubuye za gitoki Nyabihu Nyarubuye ibintu nk'ibyo akunda gatoki ntago wabura kumera gutyo nge nkunda igitoki mu buzima n'amata igitoki amata ibihaza byo nawe urabizi ko mbikora ibihaza rero utameroni n'utuboga twumutse ufashe iki ukunda n'ibishyimbo ubikundira iki ubikundira iki nyine ni indyo ntabwo nkunda kurya ibintu njye bingora cyane ese kuvuga indyo ukavuga indyo reka nkwigiye kandi ampu
Ntubugatwumutse n'udushyimbo cy'amashaza ibandi ni ibyo bimuse ngomba kubona to Samusura gakunda inyama kubi nyuma y'ibintu hari kera hari ibintu uzwiho ukunda bankekaho ahagaro inzwiho hari ibintu nkeko Samusura akunda ukunda inyama pe nige yararwaye twayiryaga ariko zaba ndihindi baragiye kuvuga ukunda inyama byo rwose oya inyama razikunda oya Samusura akunda inyama ukunda Ibyo oya ibyo nkekwaho bira afite ibintu bibiri akunda icyambere ni inyama zo ndabizikosa Samusura zikunda ari kera singize oya unarwaye zikwa wigize kugira icyo ni icyambere icyakabiri nzakivuguta Samusura muri komante urabyandika icyo nkunda babivuge ariko habivugwe n'umbizi neza wa magazimande ndikubirya urumva umugabo urumva harukuntu babona nkuko ngukumba nizihiwe ndi kumwe n'umuntu uyu noneho bambona wenda nifotoranyije n'icupa ry'inuza wenda bakaba bavuga ngo nazo ndazikunda si byo se nsizo mwendaga kuvuga suko muri ko zitinda nisa mwendaga kuvuga sinkizinywa nazo inzoga naraguzikunda cyane ariko uretse ko wenda niganirira ninde muntu ndosha kubikunda ninde muntu Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Abonye ikintu abivuze ngo nibyo ntabwo mbibona kuri romantique aye ni romantique ye mbimana nka babivuze ariko yari gukina nyine wowe ubyibona yari gukina ubona yahindutse nyine yabaye wa mu character bamushakagaho ariko bije arakina ariko mu buzima busanzwe ubanza aho ageze aba Mike nta kibazo ntacyo zamura gutya ntuze nta kibazo buryo ashaka ko banareba none ubu bworoherero bw'abantu tudahuje igitsina Imana buriya nicyo nyikundira. Ikintu twese tugezeho gikomeye cyane. Ni ikintu bagukekaho kukunda bankekaho. Hanyuma se wowe urabihamya ko icyo bankekaho ari byo. Ndavuga cyo kubihamya se ko babivuga ari benshi. None se babivuga ari benshi ngo reka nkwibarize. Hari n'umwe wabihagazeho? Yego. Nge nyine ntabyo nahagaze. Inyamazo. Urabikunda. Inyamazo ni ngombwa. Oya ura. Inyamazo ni ngombwa. Icyo kindi. Icyo kindi kitavugwa. Robert ni umupagani. Ngizire n'izitaki. Nyamazihi sheri wanje no nzi ko ari umuntu muzima amagenda mpinduka ni sheri wawe se sheri gabantu umuntu wese muri inshuti abari sheri ubu jita ni sheri none se ubu ari ne yawe na mba use ngiye umuntu ngo yigicuri ha nka wigicuri bakamubwira ko mutari we yabura kumvura umuti wo gukora akabigenza ate akamvura nyine ngakira samuse wese nakuvura eh wamvura da nahamagara abagombozi ngaho kubera ko utamuvura yera kuvuga ngo wende uraza samuse najya ari amasegonda najya ibyo yigirishe ngo ni napfa bazagira ngo murebe neza kubigize kukubika bakabika bene wa Samusa yigeze kumubika umuntu wabitse ni papa sawa oya nawe baramubitse ndakora na post ni we yemwe ngo zinapfuye aya nabana inzara ibayishe bakoresheje zina rya ni nabana n'ubundi bavuze ngo ndafunze aha ngo kwiyongeresha ngaho n'ese cyo nabyo ndafungira nzi uko ahubwo ndi bubikubaza kuri YouTube ari inkuru zivuga ko ufunze umba nkubwire ko byagenze n'ubwo nago nari ndi mu Rwanda nagize gukinkurira hari police yarwamagaye ko yibwo byagenze ngira ngo nari ndi mu Rwanda noneho njye kumenya iriya nkuru umva abantu bamamagaye umva telefone yanjye nakiriho
nsanga message kuri WhatsApp video call mamagara umuntu asibyagira ngo ntago wabonye link ndamwe link se biki murafunze ngiye mfungwa none abantu benshi oya abantu benshi ratari kumwe babonda inkuru hejuru batasoye ngo bamfungiye ngo guko niyongereshe ngo natawe muri yombi ko yakwiyongereshe gise birafungirwa kwiyongereshe kwiyongereshe kibuno umuje ya miti barabifungira babifungira heza iriya miti remewe nihugwa yitubwiye ko ndi kwa kwa ikuye he ahubwo se programemewe cyane impamvu tayisize oya ariko cyabajyama ngo cyitarabihakanye ngo nari tukuje cita abantu bajyama ngo ye ngo bukoro ngo yakoze ntabwo uyu ntabwo yitukuje gisinigeze ni taruswa ntaki ntabwo nyine umvana ngo nabasha umugani uyu nguye nantu bashaka amaronko ngo nari ngo natawe muri yombi kwa kwiyongeresha buriya umuntu umva ariko se wagiye postinga umuntu witwa nayo ubu ngubu nyine ukabereka ko don oya nesenge mbere yo kwemeza umva umuntu witwa super manager avuga ko abantu bamuvuga kugira ngo babeho nabo rero bavuga ibyo kugira ngo barebe ko babona udufara ariko ufite baragiye mu ndirimbo yitwa shega kana akazi indirimbo yitwa ho urayize ari ne ho samusure ho twahujwe n'umuproducer wakoze iriya ndirimbo nibwo bwa mbere nari mbonye super nabwo bwa mbere ndirimbo yakoze bwa mbere ngira ngo nibwo bwa mbere ya mikoro yo kari kujyaho mikoro se birakureba wowe uri Robert Robert ni umenyereye mikoro iri kuvuga cyangwa itari kuvuga Robert ashobora kutabyumva kubera kuranga oya Samusure imbere hari imbere yego yego n'iyo ndirimbo ya mbere yakoze iriya Sheila n'undirimbo ya mbere yakoze super manager yaguhembye miliyoni zingahe sinyibuka gusa amafaranga yambaye yangiriye umumaro yari menshi super manager noneho ni umuntu uri serious abantu benshi bona bamwe arabamupingaga ntabwo umuntu udatunze rega burya ntuzamupinge bamupinga bitwaje iki gute upinga umuntu utamutunze aha kanya super manager nimba zanga yambaye inkweto yambaye ipantaro tukabona ko bisa neza yitwaye benzi man afite amafaranga yiwe nubwo atagira ibya mirenge ariko umuntu burya witunze wese aba ari umuntu ukomeye ariko mirenge ni iki mirenge ni igihe kuri wowe ushobora kuba ubyita bya mirenge umva hari igihe wowe nkawe bije ushobora kuvuga uti ukomeza uko simburara simbwirirwa singende n'amaguru ukaba ufite ibya mirenge kuri wowe ukabyishyura oya Samso nyine habaho kunyurwa pe ukaba hanjye ubumba nyuzwe waranyuzwe Samso waranyuzwe ntabwo ubusohora amakuta none se ntayisohora nicyo kituma nyurwa kuri wowe ntasere guteza musore aba atayisohora ahubwo oya mvu kuntu umva nkwereke hari urwego umuntu ageraho urikumva akaba afite ibikorwa tuvuge akaba afite nk'amazu nk'icumi cyangwa n'urugero ayo ntabwo umuntu acyubaka afite amazu icumi niyabamo amafaranga kuri konti ajyaho ajyaho ntukore ufite ayo mazu byonyine yagutunga tuvuge urugero nimba ufite inzu imwe ikwishyura 500 sibyo ukaba ufite amazu 20 iyo ubamo yawe ku giti cyawe uwo muntu ashaka yaki ngenza abantu bameze gutyo bicara bakira amafaranga Samusure barahari ubwo se uwo muntu ko numva hanze ahangahara tuvuge wenda nk'umuntu iyo yakoze akazi umuntu ushinzwe amarangi yahindutse umuntu ufite isoko ryo gucuruza inkingo uramuzi ntabwo wigeze umwumva nk'umuntu ntabwo zicuruza ahubwo uvuga kandagira ukarabe cyangwa sanitayiza ese niwe kingi inkingo zitangira ubuntu ndi bwitwa fayiza ye ranyingo ni ubuntu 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 ngarwe ita ngo fayiza la rukingo ni ubuntu ugiye banteye fayiza ndakuvuga ni ubuntu ku munyarwanda urukingirwa ariko si ubuntu ku gihugu gifite icyo zagenewe z'ubuntu ubundi zindi bakazigura nta mucuruzi wazo uhari nta nubwo ari wowe emesi ibyo ntabyo ntawe nzi kugura inkingo we ariko ako nyine habaho habaho nange narakingiwe wakingiwe nange narakingiwe habaho ku rwego habaho kunyurwa habaho kuba ku mwe zaratine ntakigo ngo rwitwa oya bara gutrazinetize bamu trazinetize hari ubwo kubiri bw'ingingo butangwa ngewe urwanje ni Faiza ngoya Faiza bitwa Faiza ubwo nakingiwe ni Faiza hanyuma hari urundi rwo bankingiwe rwitwa Atrazineka
zinyingo ziziba ariko reka ngo waze bishuka zibaye haraga story ko umugore n'umugabo bari bafite ibibazo ni story cyangwa kuri effective cyangwa se ariyo baje inama yuko bagomba kwiyahura baje hano nyine nkuko mwahagarara gutya wowe na Samusure bafite ibibazo babara babara rimwe kabiri gatatu ko bagomba gusimba sibyo umugore yisiga biasimbo urumba umugabo arasimbo ariko gagezamo hagati ageza gutya abone umugore yasimbo ndahita afungura umutaka ninde kirara buri abo bwawe ni bari umugabo n'umugabo n'umugabo yayitego afite imitaka cyajyanye umutaka umugore yarabanje aravuga ati kandeba ukuntu aturika umugabo natwe kandi kugiye kugura igiturika aho bose ni abagome cy'umugore se wasigaye hehe bose ni abagome uzi impamvu umugati ntabwo bizeranaga umugabo we ati wa mugabo ashaka kutaza umugore nati umugabo ashaka kutamanuka bose ni kimwe umugabo nawe umva urumva umugore yamanuka umugabo we kwikoka wenyine ariko umugore nawe yamenye ubwenge avuga ati reka reka kugenda agezemo hagati reka famiye Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Ese bundi birangirira hari abantu bareba filimu ziko baziko bitarangirira bitarangirira hari mbo ni ikibazo gikomeye cyane ako bamaze kubyumva wane bamaze kubyumva bamwe bagenda bamwe bagenda polepole Jean Paul yakoze ikiganiro na Chita akavuga ko ari fiance wawe muri filimu ndashaka kuzangira muri filimu zabereka muzo musanzwe wamwemera hari akantu turi gutegura muzo musanzwe ni ngabo bereka se ko atigeza nereta aguterese nimukaze mugora abana aba ntago yigeza nereta ni musaza wanjye duhujwe n'akazi nukuri pe kandi ushaje nyuma ya kamera ibintu ari buvuge oya sha pole pole mufata nka bro nyine hari ukuntu ukorana n'umuntu ubu se Samusure koko twateretana ntabwo byakunda urumva tuba tuziranye n'abavandimwe turimo tuba tumeze nk'abavandimwe
tumaranye igihe tuba twarateretanye tuba bateretana. So iyo mba tuba tuziranye tuba twarabaye abavandimwe. Ije ntabwo yashobora samusore. Nanjye ashaka kutanshobora. Iyirwa nako namushobora. Munini. Sibyora. Eh. Nagerageza ariko. Wa fawari. Agerageza da. Nako mushobotse. Batubwirire kuri makuru. Makuta rero ubu ngubi hari ni episode ya 88 ariyo bantu nyine bari burebe hano hasi mundi bari. Bakuremere bakore subscribe ugire 100,000. Eh bana bamba barire ngire ku 100,000 pe. Ndabishaka. Igikombe cyacita cyari kiduhaka. N'ubukira cyari mu kiganiro. Ako hari ikindi gikombe mutazi. Eh. Tubyiwe. Cyabamenya. Oya bamenya. Cyacu mwani twataguze ibintu byabereye ku gikombe cyacu. Ndabizi ndabizi. Ndabizi byari. Ibyo kibereye byari bimeze gute? Byari bicika binayoba. Eh uzu ko harimo amakampani tutakomeye mu gihugu yashoye. Ndabyibutse. Harimo ni yamubwiye ati harimo ni yamubwiye ati wakora utakora tuzaguhemba tuzaguhemba turatwi bro kana no mutera nkunga wa bamenya urubizi bamenya team yacu cyangwa ni bamenya binyo kugite cyo bamenya a brand bro arangije cyane no bamenya bivuze kubera ko giye na mama za bro nago ndayibona nago reka store ni kuruyenze ariko se nago ngenja mbona nago ndayibona muri kimya none se nkikorwa filime amafaranga avahe bamenya ntago yakwamamaza inzoga muri filime yacu n'umusiramu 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 ariko ayishyiramo rimwe ubone ntayishyiramo kandi iyo abasanye ko nako broker nta broker nta musimwe irazamo hanyuma saho mwakoreye biriya birori ko yaririmo biri hehe se abafana abantu barabizi ibyo birori ngenda bizi nitwebwe nyine ishuti za hafi none abantu ni bayibona tuzabibasobanura ni imbere ya corona ibyo mvuga umuturanye nagombaga kuhaba eh ako samusi dakoga mabara batuye muri za etage bombi inde uwo munsi se aba ngaba eh no yatemeye etage wowe na bije wowe na samusi utemeye etage ntwege se kimana tugiriye neza ariko rero tujye tunashimira Imana sikuzuga Imana yanguye kurewe ukaduhura bwa mbere eh man uyogosheshaga ordinaire ubwo se nari nfite umuntu wa samusi utukura eh Ashaka kumera ute kuki mwamushaka kuba uko mutagombye kuba mukiri bato rero umunyeshuri uyu nguwo kera inde inde umukobwa Samantha wo kuri pef eh oh wa mukobwa w'umutima mwiza kandi ngo nawe ngo ishaba rye rwose Samantha ni sawa cyane n'umunyeshaba umunyeshaba yawe ndabizi nge namwanze ingira nizo genda mugira oya nabo mfite ntago mbazi muri commentaire ngo ukari umuntu bivuga ati sadore kuno bijuye ari yambaye ibyo narabimenyereye narabimenyereye kandi ibyo biramufasha n'uko bagufunze buriya ni inshuti yawe ni n'ubuzima rega rega ntabwo ushobora kuvuga umuntu utazwi samusa kuki nashaka ko dusoreza kuri aka kantu kuki muri iriya filimu ukunda kwandika ibintu abantu bibazaho bijyanye no kujya mu buriri bijyanye no kuba wowe na gihozo mwageze mute zasakaza reka nkwereke mu by'ukuri mu buzima busanzwe abantu barabizi ko abantu kwicara mu biro ari bisanzwe sibyo umuntu nabazireba benshi babicaye muri biro bo bari gukora ngo bossi ngo bite akazi bagakoze ute byo nibisanzwe hanyuma kujya ahantu muri mukabari abantu bakanywa nibisanzwe kujya kujya hariya bakanywa inzoga cyangwa bakagurirana ibyayi nibisanzwe ubugomba gukina ubuzima bwo hafi aho ngaho abantu batajya bakina hari n'abatinya kubikina kuko babikora umuntu wenda akaba ari umugabo afite oya ana arabikina ariko ntabyandika hari umuntu urumva bivuze ngo byandikwa nabamenye hari umuntu ushobora kuba wenda ari makuta ibyo nkina ubu kandi uri makuta baho uri makuta baho
kandi makuta niwe watangiye ateretaga hose kandi mu bantu b'inshuti zanjye abamo eh makuta niwe watangiye ateretaga hose urya makuta ndamuzi kabisa turi igikondo nange ndamu urumva makuta atangiye ateretaga hose noneho igihe kigeze ari wowe ikurura kuri makuta cyatangiye igihozo makuta ateretaga hose ashaka kumusugura noneho ndi igihe kigeze ugihozo nawe atangira kubishyiramo akabaraga ngasugurwe mvuko bimera noneho makuta arareba aravuga ati ibi bintu gusugurwa ntago mbizi arareba arabona agabyibuka arareba aravuga ati arareba aravuga ati uyu muntu nimusugura ntabwo zaza tuzamukira fata umwanzuro wo kutamusugura kurumva abantu mubana mu nzu byanze bikunze noneho aho umuntu amariye gufata icyemezo wa mukobwa sasa na waraka ati ibintu wabanze kubinshyira mu mutwe nuko nabanje kwijijisha ariko burya nari naremeye none ubivuyemo urumva rero icyo gihe ubu ni ubishaka iyi ntabwo ndayireba iyi ngiyi iwa posting byabaye kuri posting turi mu kiganiro se nari kuyireba ntago ari kuyireba byabaye ibyo kubikora habuze eh ni nkaho byabaye habuze gato nkaho byabaye bagarukirije ku ntuzo urumva kakuze nyere kuko nwandika iri ya ndirimo muri muratekereza kakuze sinzi uko yabigenje yaba n'ubundi yaba nuko kakuze sinzi ukuntu yabigenje baraje nuko yewe ariko nyine ndashishikariza abantu pe nyamuneka kureba makuta no gukora subscribe mumfashe kugira ngo uremere umuvandimwe makuta twamufashe kuva agitangira mukomeze nanone from day one ebana kabisa Unzani amazi yo kunywa konje. Reka dushimire Biju usabye amazi akonje. Yego. Kandi nzi neza kukunda juice. Oya, kunda milkshake. Ngushaka. Nangiye mukanya aryonguriye birangoriye byitwa. Eh, nakuguriye. Birangoriye byitwa. Nakuguriye cocktail na chicken curry. Eh. Sinzire ya home byahageze nyuma. Yatinze rage mu by'imisoro. Nangiye mu misoro. Ariko se twamenye ko turyoshye. Eh, so cyageze twasangiye. Eh. Oh, no, ubaye hano mu kato uri kumwe na kardinali ukabona na kardinali ukamubona ubu ugize imigisha ibiri. Twebwe tumubona mu misa gusa. Eh. Namubonye yamubwije. Yo byiza cyane rero. Yego reka nshimire Biju umukobwa w'umunyamutima utajugira mukushi inshuti ya Samusure bombi bahuriye muri sinema. N'abantu babahanga cyane ibyo bakina. Makuta bibabwiye afite filime nshya iri hano hasi ndashaka ko muyikandaho mu gihe ebana kabisa nanjye ndashaka kumuhanda ushaka kuririmba ese Biju ari nk'indirimbo giye kuririmba ku buzima bwawe ninde muririmbyi hano mu Rwanda wayiririmba nayiririmbira kuko ntawe uzi ubuzima bwanjye si ibyo n'uwo mwabyaranye ntabwo azi none se azi igice ubwo yabonye nibwo yabonye nyine nabwira indirimbo ngiye kumuhanze nkaririmba ariko Samusure araririmba hehe ndaririmba ariko rero ndaririmba ariko ntabwo ndabishyira n'ubu ngubu n'ubu rumuhanzi utari kwiyamamaza bwagarutse wabibonye he ugeze ubisoma bukwe haragowe se burahara ariko bw'abantu bake none se haraho ubwo ugeze ubona bemera ko bajya kwiyakira MC ntabwo bamwemerera none se uyobora ryo kwiyakira gusa yewe none se nayobora kwa padiri cyangwa kwa pasiteri ndi umudiyakoni gusa bajya ngo byemewe uranyibukije gusa bise byemewe none se urongora umugore utasabye aho hari ikibazo mfite hari ikibazo mfite kugeza ahubwo barasaba leta ntabyize hari yaba ibiyobewe ute wabwira abantu kujya gusezerana mu kiliziya ukabwira abantu kujya gusezerana mu rukiko ugasezerana n'umugeni utasabye ntabwo bishoboka ariko ushobora kubashyira inuzi gufata irembo ntabwo byemewe mukomere cyane n'amahoro masera yego yego akunda Samusure yego yego hanyuma birumvikana wa mugari genda rinzi yuko buramwe namwe mwatangiye akazi wapu turacyaboshye ariko bizaza bizaza ingenzi nuko ufite proje kandi nziza yego nawe ameze neza ibyo akora biragenda neza narimo mbashimira
Yego. Bisho wakoze cyane kandi bona chance nyagasana akomeza gusiga amavuta ukomeza useneza. Ngiye mu nsenge. Yego sha. Ahantu giye turagusengera bisho giye gukora urugendo ajye kujya hanze y'u Rwanda. Kandi mbere yuko agenda ndagusengera hari ubanje guca. Ndagusengera mu byukuri ugira ibihe byiza. Ko bira bintu ntaga ari buri wese ubigiriramo umugisha. Kuwarije. Ibyo giye kwitegura kugenda. Ushaka visa biki byose. Hari abantu bishaka kabura. Neza neza bikanga neza kandi nasamusure kandi yarayishaka bari biteguye biranga eh nari ngiye habuze gato visa habuze gato eh ngiye nigeze ngurisha nibintu byose yagurishije nibintu byose none kujya mu mahanga oya yaragurishije nuko saro ibitanda byose yari afite igitanda yari yaguze miliyoni n'igice nago yageraga mu yari yabaga mu isigira soundproof ibaza ko soundproof nabaye mu nzu ifite soundproof hari haruguru inyamirambo gutya hafi ya stade urumva nagiraga soundproof mu cyumba igitanda urakabije cyari cy'amagana 8 cyari gitanda cy'amagana 8 cy'amagana 8 urumva cyiyoroheje cyo kugwa rambeshye matera nayo irihoze oya igitanda gusa urabona matera y'amafaranga sabe ayavuze matera ari amagana 3 samusubira ikintu kitwa igitanda gihagaciye eh kabisa mu buzima ubu ni ibintu bibiri uburiri bwe njewe njye nk'inshuti yanjye n'ibiryo ehe ako kantu gute ibintu by'ibiryo by'indabizi ehe ako kantu kabisa mbi hagaciye uje kugera mu rugo gahita kubaza ati se wari tubaha iki wadashaka no kurya kabatumwe njyewe tutamusubira kwa ngo uri buje kumusura wigeze umusura arakwamusuye turi benshi oya ntabwo nani mbaje kumwamusuye muri benshi kuki se kuki se Nibe tamusura kutubanye dufite groupe y'abantu twikundira inyama yego kabisa tugira igihe tugahura kandi samusura akaba chef w'abakunda inyama none se ntaba chef nuko mba nzi n'izi ryo aho ziherere nko ku ihene nshobora kureba nk'ubu kitari ihene namureba namwitegereza namara kumwitegereza ku mugongo avuga ni ku gikano aya reka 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 buriya hari inyama iba ku mugongo ya yindi bita umusigati iriya nyama iva ku mugongo w'ihene buriya ko kita aba ari ihene wamukuramo inyama zihagije nibyo ngibyo narimo bashimira nari nsoje nari maze gushimira Biju ngeze kuri Karisa Celeste kari wakoze cyane nari maze igihe ngukumbuye kabisa mbo namwe rero kana cyagiye mu birori bya cita tujya za rurinda gu mbatirenzo birori bya cita tujya kwerekana wa muntu twagiye kwerekana umuntu wa inzobe gutya arakurusha cyadashatse inzobe yakora iki ngo bapange nyine ariko baranamuzi murakoze cyane ku isimbi kandi mukore subscribe kuri channel ya Makuta babanze hano oya isimbi nawe twasimbi barayiza reka nabo bamushaba muremere abasa agira mu 100,000 byibuze babate bakorere subscribe bakore share kandi ibintu bije avuze nta kuntu babyanga ntabwo babyanga murakoze cyane rero isimbi namwe mwakoze